Yine orar yer. Ariko byo biroroshye biroroshye. Reka baduhombeje ibyo. Barimo bariba kuma. Bimeze neza. Cyarabyimbye. Iki nicyo cyanye imbere rwose. Uzi ko cyabyimbye? Amubera agasunikana. Umunsi umwe bito, dore ko ari umunsi. Byinshi byarannye kabisa. Byinshi byarannye. Sa. Fumbira azi ko. Dore. Iyi ni goromisheri rwose. Kage. Hanyuma n'ingaruka niho. Iyi ni goromisheri yakuze kabisa nziza. Şimdi. Şurada kovarı.